Buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije. Yaba amazi, umwuka duhumeka, isanzure, ubutaka, ibishanga, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA. Ndabasuhuje nshuti bakunze ibikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije. Imigezi ni bimwe mu bidukikije bibumbatiye urusobe rw'ibinyabuzima biba mu mazi, ndetse ifite uruhare rukomeye mu buzima bwa muntu kuko ari yo akesha amazi akoresha mu buzima bwa buri munsi. Imigezi ni indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima bitandukanye biba mu mazi nk'imvubu, ingona ndetse n'ibiba mu nkengero zayo nk'inyoni. Si ibyo gusa, kuko imigezi ifasha mu kuhira ibihingwa, umuntu akabona ibyo kurya, ikanafasha mu kubona ingufu z'amashanyarazi. Niyo mpamvu kubungabunga imigezi n'inkengero zayo ari ingenzi. Inyigo yakozwe n'ikigo REMA mu mwaka wa 2008 yerekana ko u Rwanda rufite imigezi 863 irimo imito n'iminini ibarirwa uburebure bw'ibirometero 642. Muri rusange, abaturarwanda bamaze gusobanukirwa n'akamaro ko kubungabunga imigezi n'inkengero zayo. Ariko ku rundi ruhande, haracyagaragara ibikorwa bya muntu bikorwa mu buryo butanoze, bikangiza imigezi, bikagira ingaruka ku bayituriye, tutibagiwe n'ibinyabuzima biyibamo. Iyi niyo mpamvu Leta y'u Rwanda yashyizeho ingamba n'amategeko bigamije kuyibungabunga, habungwabungwa n'inkengero zayo. Aha twavuga nk'itegeko rigenga ibidukikije ryo mwaka wa 2018, aho riteganya ko ibikorwa bikorerwa hari imigezi bigomba gukorwa hitawe ku ntera iteganywa uvuye ku nkombe z'imigezi. Muri iki kiganiro turareba uko inkengero z'imigezi zibungabunzwe mu Rwanda, ndetse n'uko abaturarwanda bakwiriye kwitwara mu kubungabunga inkengero zayo hashingiwe ku kamari dufitiye. Nguhaye ikaze. Ibikorwa bya muntu bikozwe mu buryo butanoze ni bimwe bishobora kwangiza imigezi n'urusobe rw'ibinyabuzima ruyibamo. Kuyibungabunga n'inkengero zayo ni imwe mu ngamba zashyizweho na Leta y'u Rwanda hagamijwe kubungabunga ibidukikije birimo umutungo kamere w'amazi. Bamwe mu baturage bakora ibijyanye n'ubucukuzi bw'umucanga mu migezi bamaze gusobanukirwa ibyiza byo kubungabunga imigezi n'inkengero zayo. Aba ni bamwe muri bo bagaragaza ibyiza bakesha kubungabunga imigezi n'inkengero zayo. Kuba twaratekereje kuba twakora mu buryo tubungabunga umugezi, icya mbere biradufasha kugira ngo umwuga turi gukora tuzawukore mu gihe kirekire. Kuko nk'uko muri kubibona, uko umugezi ugenda utemba, hari igihe iyo tugeze nko mu gihe cy'imvura, hari igihe umugezi utemba ugasara amazi akaba menshi. Kandi iyo abaye menshi agenda yataka ingombe z'umugezi. Ni mwungo rwego rero, kandi murabona no mu buryo tuba tujabura gucya tuba dukoresha ibitiyo. Iyo turi gukoresha ibitiyo, iyo uriya muntu uri kujabura umugezi yatereye umucanga n'ubundi uwo mucanga uzana n'amazi. Iyo uzanye n'amazi rero, iyo uyu mucanga utereye ku ngombe aho hantu yo hatubakiye, wa mucanga uhura n'ubutaka. Ubu butaka buri ku ngombe hanyuma bugakamukamo y'amazi. Iyo bukamutsemo y'amazi bwa butaka buhita buriduka bugasubira mu mugezi. Ni mwugo rwego twebwe twagize igitekerezo ariko tunabifashijwemo n'amabwiriza ajyanye n'ibidukikije. Ngo iyo tugiye gushaka uruhusa hari metero batwemera ko tugomba gukoreramo, kandi mbere y'uko tuzikoreramo n'ubundi bwiriza rivuga ko tugomba kubanza kuhabungabunga kugira ngo tutazagira ibyo twangiriza aho ngaho turi gukorera. Rero murabona twarubakiye twafashe metero muri make bura tuba twemereye kujaburira umucanga muri metero 5, kandi muri metero 5 tuwukuramo tukawujyana inyuma ya metero 10. Izo metero 10 rero uburyo bwo kujabura, uyu mukozi yari kujabura umucanga ubufite sekirite uko yawutereye, ni nako n'ubundi bawuvanaho bakawugeza inyuma ya metero 10. Hanyuma muri uku kubakira biradufasha, nubwo baduha icyangombwa cy'imyaka 5, ariko iyo myaka 5 irangiye turakomeza tugapororonja tutangirije ibidukikije kandi aho dukorera hose akiri hazima. Aba baturage kandi basanga ari ngombwa kugira uruhare mu kubungabunga ibidukikije birimo n'inkengero z'imigezi kuko byagabanyije ingaruka zabageragaho mbere. Uyu mugezi wa Sebeya udufitiye akamaro, kandi ibikorwa byo kubungabunga tugitangira gukora ku isite baduhaye amabwiriza y'uburyo tugomba gufata imigano ihateye, ibiti bihateye, twirinda kubyangiza.
bityo rero twishyize hamwe natwe ngabapakizi ndetse n'abaje buri mucanga no kuri abadamu dushyiraho ndetse n'ibihano by'umuntu twabona ari kwangiza kimwe mu biti biteye ku ngengero za sebeye urabona ko hari inzu ndamuri ishobora gucaho n'ikibabi na kimwe kwizi ngengero bino bidukikije ukundi tubibungabunganaho buri wese aberaga ishisho rya mugenzi we ku buryo ndamundurangiriza bino bidukikije mu minsi yashize imigezi mwumvaga yuzuye ari imigezi yitwa ibihongora waramanukaga ukikubita ugahura na sebeye nyine ibintu bikarimbuka aho kuba bamwe bagahunga n'amazu akarimbuka haruzuraga amazi kakagerana imbere ya bino biro uruhare rw'ubuyobozi bw'akarere narwo ni ingenzi mu gufasha abaturage mu gukora mu buryo bubungabunga imigezi n'inkengero zayo nk'uko umukozi ushinzwe ibidukikije n'umutungo kamere mu karere ka Rubavu abigarukaho rero nk'uko mwabibonye nk'uko bigaragarira amaso murabona ko hari site ibungabunzwe aho inkengero za sebe zicunzwe neza ibi rero harimo uruhare runini cyane icya mbere ni uko nta mucukuzi winura umucanga muri sebeya adafite ibyangombwa mu gutanga icyangombwa rero haba hariho amabwiriza agomba kubahiriza muri amabwiriza harimo nyine kubungabunga inkengero z'umugezi akirinda gucukura muri buffer zone akirinda kugira icyo akoreramo akubahiriza gusa metero yahawe ziri mu cyangombwa yahawe ubwo rero tumaze kumuha icyangombwa turamuherekeza kumuherekeza bisaba bivuga iki ni ukumuba hafi umunsi ku munsi tukareba ko ibyanditse mu cyangombwa yahawe n'umuyobozi w'akarere abyubahiriza tukamusota umusura kenshi tureba ko yabyubahirije kimwe icyo twasanze tubahiriza tukamugira inama yo kucyubahiriza agatangira koko tubona ko bya bintu byanditse ku cyangombwa afite abyubahiriza ku rundi ruhande hari abacukura imicanga mu mugezi ariko bigakorwa mu buryo butaboneye muri abo harimo n'abacukura mu migezi y'ururumanza n'akabebya mu karere ka Ruhango bari bamaze iminsi barafungiye ibikorwa byo gucukura umucanga kubera kwangiza inkengero z'iyo migezi nyuma yo gukomorerwa kongera gucukura baravuga ko bamaze gusobanukirwa n'ingaruka mbi zo kwangiza iyo migezi bakaba baranafashe ingamba zo kuyibungabunga muri make umugezi dufite runini kuko ukomeje nanone ukaba wasugira hari n'ibyatsi bimwe na bimwe bitakiboneka byazongera bikaboneka nti hari inyoni tutakibona nyinshi harimo nk'ikibiribiri ubu nta hantu wapfa kugikura hari n'izindi nyoni nini izitwa imisambi izo zose zagendaga mu nkengero y'amazi ariko kubera kurimbuka cyangwa se gusenyuka kw'imbibi z'imigezi hakazi muhanamo byatumye za nyoni zibura aho ziba n'aho zihisha ziracika impamvu tugomba kubungabunga uyu mugezi ukangaha hari abaturage baturiye nanjye ubwanjye mvuka hano hafi hari ikihazi imvura yo mu kwezi kwa kane nyinshi ugasanga imirima y'abaturage iragiye kubera ko twinuriye ku nkombe ibyo ni muri mbere ko badufungira twayabonaga ariko twageze kwikemura uko tumuntu imbaraga zacu ko twari dufite igihe iyo imvura iguye nyinshi wa muturage wagera ya nkombe umurima we nimba uravunguka uhagira ikivaho iyo kivaho rero butaka burigendera ugasanga umurima we yenda rimwe na 20 hasigaye 19 cyangwa 18 ibyo rwose byo ingaruka zo kutabungabunga uyu mugezi zirahari kandi uyu mugezi ufite akamaro ari twe bwacu ndetse ufite akanakamaro n'abazadukomokaho nk'uko amasezerano badusomeye mu bajyanye n'akarere abadukuriye batubwiye yuko mu mezi abiri tugomba kuba twabishyize mu bikorwa bashize ukwezi kumwe ariko nagusobanuriza ndabo mezi abiri mu byumweru bibiri byonyine ubwabyo rwose mu byumweru bibiri biri imbere turaba ibyo mwadusabye twabyubahirije abacukura ku migezi y'ururumanza n'akabebya ntibarabasha gushyira mu bikorwa ibikubiye mu masezerano bagiranye n'akarere mbere yo gukomorerwa gusa ubuyobozi bw'akarere bugaragaza ko abacukura baganirijwe kandi hari gahunda zo gukomeza kubaherekeza muri ubwo bucukuzi kugira ngo bacukure imicanga ariko bitangize inkengero z'imigezi ubufatanye na rema ubuyobozi bw'akarere bwagiye mu bugenzuzi bwa kariyeri y'umucanga bisanga kuko ababucukura abakora ubucukuzi bw'umucanga ntago babikora neza nk'uko bikwiriye bigatuma rimwe na rimwe bangiza inkombe z'imigezi kandi atari cyo kigamijwe kuko ntago umuntu yaba arimo kwangiza ngo mureke
cyo cyatumye bahagarikwa igihe kitari munsi y'amezi atatu barimo kuganirizwa yuko batagomba kwangiza izo nkombe z'umugezi igihe barimo gukora ibyo bikorwa bya kariyeri byatumye rero twiga uburyo bikwiye kuba byakorwa kandi bigakorwa bitangije rero nk'uko Rema twagiye tubiganiraho ubuyobozi bwa Rema twagiye inama tureba mbese n'ibiki byakorwa ese abantu bakura umucanga mu mazi uwaje mu mazi ariko batangije inkombe ikindi bakawujyana muri metero runaka bavuye ku nkombe z'umugezi ntihagire n'imodoka zica ku nkombe z'imigezi kuko zihaciye zirahangiza ibyo ngibyo rero bamaze kubyumva bamaze kubiganirizwa barabyumvise ubu ngubu nta muntu ukinura umucanga ngo winure ku nkombe ahubwo arawinura akawujyana muri metero 10 byibuze avuye ku mugezi aho bagomba gukora uburyo bubaka aho bawupakirira ndetse n'imihanda imanuka ijyayo ikaba ifite ukuntu ikoze hatumwinye rero ubuyobozi bw'akarere bukora icyo bita amasite yo kwinuriraho umucanga ayo masite tuyumvikanaho n'abacukuzi kandi mu byo twasezeranye nabo nuko tuzakora n'urugendo shuri aho batangiye kubikora neza nko mu karere ka Rubavu twitegura kuzajyayo gukorera urugendo shuri mu kwezi kwa karindwi ubu ngubu rero wavuga uti bigeze hehe ibyo ngibyo twumvikanye kuko ku masezerano bari barasinyanye n'ubuyobozi bw'akarere twongeyeho amasezerano y'inyongera akubiyemo ibyo ngibyo bindi bagomba kubahiriza navuga bituma izo nkombe zitangizwa kandi n'ibidukikije bikabungabungwa kandi nabo bakabigiramo uruhare ikiza nuko babyumvise kandi barabyishimiye kuko bumvishije uruhare rwabo natari kureba gusa ku nyungu z'amafaranga ava muri kariyeri ahubwo bakagira uruhare mu kubungabunga ibidukikije uko abantu bagenda bakora nabo babona koko byari bikenewe nyuma y'uko abakozi b'ikigo Rema n'akarere ka Ruhango basuye abacukura ku migezi y'ururumanza n'akabebya bakabasobanurira ingaruka zo kwangiza imigezi abacukura kuri iyo migezi biyemeje guhindura uburyo binuraga umucanga muri iyo migezi natwe intego yacu twiyemeje nuko ibidukikije kuko tuza akamaro kabyo tugomba kubibungabunga uko bikwiye twumva rero rwose ku iki ngiki cy'uyu mugezi twakwizeza abafatanyabikorwa bacu ari bo leta yuko ni mu nyungu zacu natwe nk'abanyarwanda ku mugezi ugiye kubungwabungwa uko bikwiye tukabikora duca site ndetse tuninurira hejuru y'ibyo tuzaba twateguye dukura umucanga mu mugezi tuwushyira hejuru ya bya bindi tuzaba twarateguye tudatengura inkombe z'umugezi abakora ubucukuzi mu buryo buboneye hari icyo bakangurira abagenzi babo batarabigeraho kugira ngo ibidukikije by'umwihariko imigezi n'inkengero zayo bibungabungwe inama natanga nuko ubuyobozi bw'ahantu hari umugezi bukanguka kuko ushobora kureka abantu bagacukura umucanga mu mugezi uko biboneye bakabona inyungu z'uwo munsi ariko zitarambye umugezi nukomeza kuriduka ubutaka bw'abaturage buzagenda ibidukikije byangirike hanyuma na ba bandi bavanagamo inyungu bazibone ku kwezi ariko kwezi gutaha be kuzibona ibyo rero birasaba ko imikoranire hafi y'ubuyobozi n'urwego rw'abacukuzi ukabagira inama zihoraho ntubatererane kuko ibatereranye usanga nyuma y'igihe runaka barangije ibintu byinshi ku buryo no kubisana bisa n'ibitagishoboka ariko iyo babaye hafi kuko amategeko n'amabwiriza byose barabiteganyije wowe ukabikurikirana gusa ko barimo kubyubahiriza barabyubahiriza bakunguka ibidukishe bikabungwabungwa ndetse n'ibiza umugezi ntubugiteye ibiza kuko ubutemba neza mu nzira yawo ntusandagurika hariho hose wari uzi ko gukorera ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi mu ntera ya metero 10 uvuye ku nkombe z'imigezi bibujijwe kandi bihanwa n'amategeko wari uzi se ko bitemewe kubaka ikiraro cy'amatungo ibagiro isoko ry'amatungo mu ntera ya metero 60 uvuye ku nkombe z'imigezi birabujijwe kumena imyanda yaba yumye itemba cyangwa gazi ihumanya mu migezi no mu nkengero zawo kogereza amabuye y'agaciro mu migezi nabyo birahanirwa uko zibituvuze cyangwa kimwe muri byo ahanishwe hazabu yo mu rwego rw'ubutegetsi y'amafaranga y'u Rwanda 500,000
no kuvanaho ibikorwa bye. Dusoza ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye, mbibutsa ko mu gitegurirwa kandi mu kigezweho n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije. Naho ubutaha ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA.